kuvuga ko abantu bafite ubuzima bwiza ntibisobanura gusa ko ari uko batarwaye, bivuga ko banafite ibiribwa bihagije mu buzima bwabo ndetse n'amazi meza bituma bagira ubuzima bwiza n'imbaraga. Abantu barya amoko yose y'ibiribwa ku gipimo gitegetswe buri munsi bafata icyo twita imirire myiza cyangwa se indyo yuzuye. Abantu batarya indyo yuzuye irimo ibiribwa byubaka umubiri, ibirinda indwara n'ibitera imbaraga, akenshi barwara indwara ziterwa n'imirire mibi. Imirire mibi yisobanuye ko umubiri utabona intungamubiri za ngombwa kugira ngo ukore uko bikwiye. Ku ruhande rw'abana barwaye indwara ziterwa n'imirire mibi, ubwonko bwabo bushobora kudindira iyo imirire mibi ikabije kandi ishobora no kuba yakwica umuntu. Ni ikiganiro cy'ubuhinzi gitambuka kuri BTN TV. Genda Jean Ponce abiyumva. Uyu munsi turaganira ku buhinzi bw'akarima k'igikoni. Turaganira ku bibazo by'imirire mibi, turebe icyakorwa mu kubirwanya ndetse no kubikumira bitaragera mu muryango. Aha turifashisha gahunda y'akarima k'igikoni nka kimwe mu bisubizo byatekerejweho mu guhashya burundu iki kibazo. Turaganira n'abaturage bo mu murenge wa Ntarama ni mu karere ka Bugesera mu burasirazuba bw'u Rwanda. Turaza kumva imiterere y'iki kibazo muri aka gace ndetse n'ingamba bafashe kugeza ubu. Turaganira kandi n'ubuyobozi bwa BTN TV bwafatanije na Fondation Gasore Serge mu gushyira imbaraga muri ubu bukangurambaga. Imirire mibi ni ikibazo giteye inkeke mu gihugu cyacu, ikaba ari nayo mpamvu ibigo nderabuzima, ibitaro, Minisiteri y'ubuzima, izindi nzego za leta hamwe n'abafatanyabikorwa bari gukora ibishoboka byose kugira ngo bakirwanye. Ni na BTN TV nk'ikigo cy'itangazamakuru gifatanije na Fondation Gasore Serge ikorera mu murenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera, bumvise vuba ubukana bw'iki kibazo maze biyemeza gushyira imbaraga mu bukangurambaga bwunganira abaturage kumva neza umumaro w'akarima k'igikoni. Aha Hussein Kamanzi umuyobozi mukuru wa BTN TV aragaruka ku mpamvu zatumye iki gitekerezo bakigeza ku ikubitiro mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ntarama. Impamvu twahisemo mu Bugesera nabikubwiye nuko dufite imikoranire myiza n'iki kigo. So kuba iki kigo cyane gisanzwe gifite nk'umuganda w'ababyeyi aho bahurira, ni umunsi ukomeye kuba twanabitangiye n'uyu munsi. Ahubwo twebwe turavuga ruti reka dutangire muri Ntarama igitekerezo cyacu n'ahandi, kuko ibyo turi gukora leta irabizi, meya twavuganye n'inzego hano dufite n'abayobozi kugira ngo mwanganiriye nabo, ni ibintu bizwi n'ahandi naho tuzahagera. Ariko reka tubahinda tubanze hano tunarebe ko binashoboka, gusa turi confident cyangwa turizeye ko bishoboka, ko ntabwo bisaba imbaraga. Yaba imbuto turazibona zirahari, yaba wabibonye ni ibiti nabyo birakenewe birahari, imifuka bakoresha n'itaka byose birahari. So nduvuga ngo niturangiza hano akarere ka Bugesera ni kanini cyane, urebye imirenge irimo ni myinshi. Gutangira muri Ntarama biraza kuduha isura yo kuvuga ngo reka ahubwo noneho tubigeze n'ahandi byoroshye, kuko iyi ni isoko, ni uburyo ki tubona ko nibera hano neza n'ahandi turaza kubihageza neza. Ibiganiro bitandukanye byahawe abaturage by'umwihariko abatuye mu mudugudu wa Ruhengeri, ni mu kagari ka Kibungo umurenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera, kubirebana n'iyubakwa ry'akarima k'igikoni byabongereye ubumenyi. Mukarubayiza Marie umwe muri aba baturage aharasobanura ibipimo ngenderwaho mu kubaka akarima k'igikoni, ibikorwa byo gutegura aho kubakwa ndetse n'ibindi bitandukanye. Dukora umurima w'igikoni twabanje gutegura aho turi bukore, yego turahategura dukuramo ibyatsi kugira ngo tuze gufata ibipimo turi bukoreshe tukubaka. Ni ukuvuga ngo tujya kukubaka, iyo tumaze kuhakora neza isuku, hari metero, hari ibipimo dukoresha. Urabona hari hateretse umufuka, turabanza tukazana igiti hagati, uko turufate ibipimo biza kugira ka karima k'igikoni ko kangana. Ibipimo twakoresheje twashinzemo igiti hagati, ariho uriya mufuka uteretse. Uvuga ngo cya giti aho twagiteretse dushyiramo metero cyangwa se umushipiri uza kudufashisha kugira ibipimo. Ubwo hariya hari umufuka, igiti twagikuyemo twatereka umufuka, twapimye santimetero 25 ariho bino biti biri, uvuye aho igiti cyari kiri hagati cyo hagati hariya hateretse umufuka, igiti cyari kijombyemo hariya hagati, ariko twafateho bya bipimo, dupima santimetero 25 arizo ziza kagira kuri ibi biti bifashe umufuka, ibi bizengurutse umufuka, ibyo biti ni bifata umufuka. Turandonyera dupima izindi metero 50 50 ni ukuva kuri kiriya giti kuri ibyo biti bizengurutse kuza kuri iki ngiki duhagazeho,
kuva kuri kino giti biterwa nuko mwabigenye ubwo twebwe harakoresha 50 ariko twebwe twakoresheje 70 kugira ngo akarima k'igikoni kaguke kuko turi abantu benshi ubwo twagize 70 hanyuma tuvuye kuri 70 kugera kuri ibi ubu turashyiraho indi tape ya gatatu tapiraza he ano duhagaze twapimye iraza kuza igere ahanga yini ya gatatu ni ya kabiri ni ya gatatu ira ni ya mbere yini ya kabiri hanyuma ya gatatu aha iraza kubingana iki iraza kubireshya nkiriya oya iraba ngufi aha bigenda bisumbana akamaro k'ibi biti bizengurutse nakahe akamaro kabyo nagafata iyi mifuka dushyiraho imifuka iri bufate ryataka niko kamaro k'ibi biti iyi mifuka nayifata itaka iri taka turarifata kwa kundi dusuka amazi kugira ngo nidushyiramo imbuto zizabone uko zizamuka zidatwarwa iyo imvura iguye urabona hari igihe haza umuvu ryataka riguma hamwe ntago riba ribumbatiwe ntago riba kivuye aho riri kugira ngo n'imbuto zigume hahandi twazishyize nicyo kidufasha rero muri ibyo bikorwa byose witwa nde Uwineza Delphine Uwineza urimo urakora iki ndabona urimo urasanza hano ndimo gutera akarima k'igikoni urakazi se nica akarima k'igikoni niki akarima k'igikoni karwanya imirire mibi yugateye iwa imirire mibi itigenda urateka ugashyiramo izo dodo izo karoti izo betrave hanyuma ubuzima bukagenda neza ntabwo ugurisha ugurishije byagenda bite uyu bugomba nyine kunganira urugo nyine ugateka kunganira urugo ukagenda neza nk'uko wenda wajya wafata dodo ukajya kugura cyo gihe ntabwo uba ukizigura ubuzisoromi wawe ugateka kucurya dodo kugira ngo nyine zirinde indwara niyo mpamvu urya dodo ni dodo se ugomba gutera mu karima k'igikoni gusa karoti betrave n'izindi mbuto twaje kubaka akarima k'igikoni ku muvandimwe w'umubyeyi utishoboye akarima k'igikoni ni iki akarima k'igikoni ni ahantu umuntu ahinga imboga zikamufasha mu gutegura ifunguro ryiza kandi ryuzuye ni ubwa mbere twumvise se akarima k'igikoni oya bakadushishikarije kenshi ngo tugire uturima tw'igikoni kuki rero inaha batabufite uburima bw'igikoni nuko iyo nguyu atishoboye ahandi abenshi ugiye mu ngo cyane cyane nk'umudugudu ugiye mu ngo rwose tubona ko tudusanga yose twapfubye rwose ugasanga rwose baratwihoreye cyane cyane nk'ubu ngubu wenda mu gihe cy'izuba iyo amatungo cyane cyane nk'inkoko zigiyeho zikarashya ya myaka yari iteyeho cyangwa za mboga zari ziteyeho zirahungabana kubera inkoko zaharahije ariko zitaraharashya n'imvura igwa uba usanga hariho imbuto nziza kandi kubera icyo abaturage benshi batarumva iyi gahunda ya leta yo gutera akarima k'igikoni urumva ari iki ni ukubera iki urebye ku bwawe wumva ko ari ukubera iki njye kuko mbibona naho mbyumva n'abo tuganira barabyumva ahubwo nuko wenda akameze neza ka kijyambere nk'aka ngaka ntabwo umuntu umwe yabyishoboza adafite imbaraga ariko ufite imbaraga we arabyumva kandi akabikorana umurava gafasha iki akarima k'igikoni nk'aka iwawe kagufasha iki nk'aka iwanjye kamfasha gutegura ifunguro ryiza kandi ryuzuye kabaho imboga zitandukanye kakamfasha kandi no kugira ngo hatazagaragara imibire mibi cyangwa se ubuzima butari bwiza ku bana cyane cyane ariko n'abantu bakuru burya natwe ntihaburamo n'abarwara bwaki nubwo bititirwa abakuru n'abakuru nabo barayirwara inaha ni ikihe gihingwa cyiganje ni ibihe biryo mukunda kurya mu Bugesera ibiribwa bikunda kuribwa cyane duhinga harimo ibishyimbo habamo ibigori noneho hakazamo na za mboga dodo n'amashu ndetse na za seleri twazihinga na pavuro nazo kazihinga ni iki washishikariza abandi baturage bataje hano gufatanya namwe ikintu cya mbere nabashishikariza ni uko bajya bagerageza guhura n'abandi kandi bakumvira inama tugirwa n'abayobozi ndetse n'abandi badufasha mu kurwanya imirire mibi bakajya bitabira inama ndetse bakitabira n'ibikorwa rusange nk'ibi ngibi turimo urakoze cyane BTN TV uko twabibabwiye
turimo turategura hano akarima k'igikoni kari buze guterwamo imboga zitandukanye ndetse turaza no kubireba ibyo bari butere ku buryo tuzabikurikirana kugeza igihe cyo kubisarura. Benshi bageragira ikibazo cy'imirire mibi mu rugo ari kugasanga na mikoro na yari make no kugura nizo karoti izo mboga ndetse za pavuro ku isoko ugasanga nabyo birahenze ku buryo umuturage atabyigondera, ariko haje gahunda y'akarima k'igikoni. Nubwo abamusanga batarabyumva cyangwa se ngo babimenyere bamenye ko akarima k'igikoni ari ngombwa, ariko gafasha muri byinshi cyane. Imirire mibi tugomba kuyirandura burundu si mu karere ka Bugesera gusa ndetse no mu gihugu hose, kuko iyi gahunda y'akarima k'igikoni irakangurirwa buri muturage wese. Nibura basi buri rugo rube rufite akarima k'igikoni hariya aho bashobora gutera imboga, bagatera karoti, bagatera pavuro, ibintu byose bikagenda neza. Ariko rero karategurwa nkuko twabibonye hariya, badetera ibiti itaka bakagira gutya imifuka bakazinga, yewe haba hari impamvu ku buryo karacyakorwa n'ubu. Ibiti by'ibisongo bari kubazanga ntabwo tuzi akamaro kabyo. Reka negere umubyeyi umwe hano tubanze tuganire. Mama, muraho? Muraho neza. Kwitwa nde di? Nitwa Bamurange Adela. Bamurange? Adela. Adela. Nuko. Uri gusongora ibisongo se n'ibyikibi? Nibyo kubaka agasozi ndatwa. Agasozi ndatwa? Ako gasozi ndatwa se ushatse kuvuga iki? Na karima k'igikoni. Nuko kitwa meze agasozi ndatwa. Gafashe kuke uri kuba. Ka karima k'igikoni rero gafasha kurwanya imirire mibi mu bana n'abantu bakora. Huse byabuza kujya kuzitera mu muntu uza mu rutoki aho ngaho cyangwa kwigutya kubera iki akarima k'igikoni? Kutera ahantu hasanzwe mu butaka busanzwe. Ina tugira ikirere kitanga n'izuba ryinshi gatinda. Niyo mpamvu twatehisemo gukora agasozi ndatwa kugira ngo agasozi ndatwa kabika amazi kagatuma imbuto twateyemo zigira iki zihora zitoshye zikadufasha mu mirire mibi y'abana. N'abana gusa se twe bakuru ntabwo tugira imirire mibi? N'abantu bakuru. Wowe ntabwo urya ku ruboga se? Twese turi se wagabura umwana utariye se ubanza kumva ko bihiye? Nubanza kumva ko bihiye. So aka karima k'igikoni cyangwa se agasozi ndatwa. Kucya henshi mu ngo usanga kadahari kandi ari ngombwa na leta ibishyiramo imbaraga nyinshi ikabikangurira abaturage ko bagomba kugira ku karima k'igikoni. Henshi hari nk'ingo nyinshi zirimo abakecuru batishoboye bafite imbaraga nkeya, abasaza baba mu ngo zabonye n'abapfakazi. Niyo mpamvu kenshi mbona ingo nyinshi musanga aha turi uyu ni umupfakazi nta mbaraga, ariyo mpamvu twaje kumufasha tukamutera inkunga zo kumukora karima k'igikoni. Iyo bavuze bwaki umuntu yumva iki? Bwaki barayivuga ariko wowe yumvishe bwaki wumva iki? Gata rero ndabiterwa no kubura intege zo kuyitaho zo gutegura indyo yuzuye, kuko iyo warangije gutegura nk'akarima k'igikoni ukanashishikarizwa gutegura indyo yuzuye ntabwo ubwo wafashe kurandura bwaca burundu mu rugo rwawe no mu baturanyi, kuko n'utagafite arazwamo. Abana se burya bajya gukunda kwibasira abana. Hari umwana ushobora kubona ukavuga uti ibi birango rwose uko mubona uyu mwana ashobora kuba arwaye bwaki? Ukamubona ukavuga uti uyu mwana uko mubona rwose uyu mwana ashobora kuba agaragaza ibimenyetso by'uko ashobora kuba arwaye bwaki? Byaba ari nk'ibi ushobora kubona ukavuga uti mbere y'uko mujyana kwa muganga ariko ngende kumukekamo imirire mibi. Hari igihe umwana ubona acika intege ukabona hari ahora acitse intege ntagira kwishima, ukabona nta mbaraga afite, ukabona aragenda ahindura isura ku mubiri abyimbagana amaboko, amaguru, mu maso, matama, acurama n'umusatsi. Murababona se hano muri ikaritsi abana bameze gutyo? Aya muri Ntarama nubwo imirire atari ijana ku ijana icyo cyiciro ntayo tugifite muri Ntarama cyangwa nibakeya nibake ntayo gihari ntayigihari ntabwo ari bake. Oya, barahari ariko bake, barahari bake ariko ntibaragera kuri urwo rwego. Nari mvuze none se umwana urwaye bwaki nkubaka kubwira ati rwose dore mukecu tukuzaniye umwana urwaye bwaki umwiteho, ba na muganga yabyemeje ko umwana urwaye bwaki
wakora iki bambara mukuza niwe kuzukuru kawo rwose bwaki yarak yarabandi yarakishe kamere nabi wakora iki kene nakora namutegura indyo yuzuye kugira ngo nyine ndwanye mirire mibi ave mu buzima yararimo injire mu buzima bwa none si iyo mirire mibi uvuga kumutegurira indyo wahitegura te wakora iki ara guteka imboga hari imboga hari ibinyomoro hari ibinyamafufu bitera imbaraga indagara byose ukavanga ugakora kameranje kugenda ubiteka ariko imbuto z'umuha ku ruhande imbuto z'umuha ku ruhande ariko ibindi ubitegura ku ifunguro ryo kuryo nyine cyo kurya nk'ibitera ingufu bitera imbaraga ne ubwo waba ufite n'ubushobozi ukamushakira n'amata nayo ukayongeraho nyuma y'imboga nyine muri uyu mudugudu n'ubundi nyuma yo kwitegereza uburyo abaturage bashyira mu bikorwa amasomo arebana n'iyubakwa ry'akarima k'igikoni turanaganira n'umwe mu baturage wubakiwe aka karima k'igikoni yitwa Mukabaranga Louise nubwo avuga ko adasanzwe amenyereye aka karima aragaragaza icyizere agafitiye mu kuzahura imirire ikaba myiza mu muryango we aha bari gukora iki karima k'igikoni ko kurwanya imirire mibi ese ubundi karima k'igikoni warukaze ntabwo nari nkazi ntabwo warukaze wakumvaga gutyo ese nubwa mbere akarima k'igikoni kageze iwawe ubundi se akarima k'igikoni yo kumvise wumva iki numva iterambere ry'imirire mibi kurwanya bwaki hano se hari abagaragara mu bwaki abana batuye muri uyu murenge barimo benshi ukagiye kugufasha kurwanya bwa cyabana bakabyiruka neza nkaba umuntu akabagaburira abitayeho ndabona ufite n'inka ubwo nukunywa amata bakarya n'imboga zinzwe kuri aka karima k'igikoni ubundi ugiye gutera hiki ngiye guteraho ibitunguru pavuro n'amashu na karoti ibi byose se wari usanzwe ubirya mu buzima busanzwe iwe mbirya se mbikuye hehe utakarima k'igikoni n'ubwa mbere kagezi wawe abandi wabashishikariza iki kuko ndabizi n'ahandi ntagahari kugakora hose ntako okay kugakora nibyo ufite abana bangaye hano batoya buzukuru n'iki bose ufite umuzukuru umwe n'abana bane kandi mwarya giki mu busanzwe ngiri ndyo yari iganje wawe ndyo ni ndyo yari mbi none ubu nizeye yuko ngiye kurya ngo ndyo y'intungabuzima niki washishikariza abandi baturage bagenzi bawe nizo mboga nyine kurya imboga gutera ubuturima tw'igikoni ukagira akarima k'igikoni iyo gahunda se mwayumvaga mu karere ka Bugesera ariko ntituyibone ntabwo mwari ufite ubushobozi bwo kuyikora cyangwa ntabwo mwari muzi gukora akarima k'igikoni twari tubizi ariko na mikoro make akarima k'igikoni se kasabaga mikoro ubu se nabishobora nshaje na mikoro y'imbaraga nibyo kasabaga ya nabyo no kutabimenya kubikora ni ukuvuga ngo ntabwo waruzi kugakora ubu se wakize uko bagenda babikora ugenda ureba ku buryo noneho usibye akakicyitegererezo nawe ku ruhande watera kandi ukagakora umuryango ugizwe n'abantu bangahe umuryango harimo wowe n'abana bane Uwimana Jean Damascene ushinzwe ibikorwa bya Fondation Gasore Serge avuga ko mu kubaka uturima tw'igikoni muri aka gace binyuze mu bukangurambaga bufasha abaturage kunoza indyo yuzuye babihereye mu muryango w'abatishoboye ariko n'indi miryango ikaba igomba gukomerezaho aha aratangirira ku bisobanuro cyo kwishyira hamwe ndetse n'umusaruro byitezweho muri ubu bukangurambaga kwibumbira hamwe nkatwe ababyeyi abasore abantu batandukanye nk'uko mwatubonye kuriya bivuze yuko dufite imbaraga zo gukora niyo mpamvu tuzihuriza hamwe kugira ngo tuyishakemo umusaruro wo kugira ngo tugire ejo hazaza heza mwahisemo ku bufatanye kugira ngo aka karima k'igikoni muze mukubake mu rugo rw'uyu mukecuru muri uyu murenge wa Ntarama turimo mu karere ka Bugesera niyo mpamvu mwahisemo hano muri uru rugo twahisemo muri runo rugo nk'uko wabibonye uno mama muri hano ni umukecuru akaba rero ari umwe mu bafashwa na Fondation Serge Gasore by'umwihariko tukaba twazanye na bagenzi be bandi bari hano kugira ngo bamurebereho barebe uburyo dukora akarima k'igikoni k'icyitegererezo kabereye umuturage utuye hano akarima ashobora gusaruramo
ahantu hato ashobora gusaruramo umusaruro utandukanye ukaba amutunga bityo nta intirirwa ajya ku isoko kugura imboga n'imbuto. Aka karima k'igikoni kazagarukira hano cyangwa mufite gahunda y'ukora twinshi nk'uko nabonye mwibumbiye amwe muri abantu benshi bashoboka. Aka karima k'igikoni ntago kagarukiye aha ngaha, dufite gahunda yo gukora ubundi bwinshi hano muri uyu murenge wacu wa Ntarama kugira ngo dukomeze twihaze muri izi imboga abana ababyeyi bose uziko bakenera imboga. Dufite rero gahunda n'abara abantu bose wabonye ko tuzagenda tugera kuri buri muntu, noneho buri muntu akana tukanuzazanareba umuntu ufite akeza muri bo gutyo gutyo kugira ngo tubashe kwihaza mu biribwa. Ku ruhande rw'ubuyobozi bwa Fondation Gasore Serge buvuga ko impamvu y'ubu bukangurambaga bwanyujijwe mu irushanwa ryo kubaka no kwita ku turima tw'igikoni ari ukugira ngo abaturage barusheho kugira icyabo iki gikorwa. Uwamahoro Innocent ni umuyobozi wungirije wa Fondation Gasore Serge, akomeza avuga ko ibikorwa nk'ibi iyo biherewe hasi ku muturage birushaho kumvikana ndetse bikanatanga umusaruro vuba. Irushanwa rero twatangije mu murenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera rigamije gushishikariza abaturage kurwanya imirire mibi, dore ko ari ikibazo gihangayikishije igihugu cyose muri rusange. Twabonye rero hari uburyo dushobora gukoramo twe nka GSF dufatanije na BTN tukarwanya imirire mibi duhereye mu baturage hasi. Kuri urwo rwego rero dutangiza gahunda y'irushanwa ry'akarima k'igikoni ari ryo twatangiye uyu munsi. Irushanwa rigiye gufasha icyo abaturage ese bisaba icyo kugira ngo umuntu arigemo muri makeya. Iri rushanwa icyo risaba ni ubushake, ni ukugira ngo abaturage bumve ko ikintu bashyizeho imbaraga bagomba kugikora ni ubushake bwabo. Ubundi ibikoresho birahari muri Fondation Gasore Serge ku bufatanye na BTN, imbuto zo gutera zirahari. Icyo bisaba ni ubushake no kubura umuturage wo mu murenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera, ukaza hano tukaguhereza ibikoresho ukagenda ugakora akarima k'igikoni. Ahasigaye amarushanwa azatangira uturima tw'igikoni tudusura tureba uko twakuze, uko abaturage batubungabunze batubwira n'icyo turimo kubafasha mu mirire yabo ya buri munsi. Ni iyihe message watanga ku baturage cyane cyane b'uyu murenge wa Ntarama kwaba ari nko kubakopeza kugira ngo buri muntu avuga ati ngiye guhiga iki n'iki nibura nange nzatsinde muri aba zabatoranyijwe? Kubakopeza nshaka kubaha nuko nshaka kubabwira ko akarima k'igikoni nibakabungabunga neza kazabafasha gutsinda. Kukabungabunga neza rero aho ruzingiye ni ku mazi, kubera ko akenshi bataka ikibazo cy'amazi. Nkumva icyo kibazo kizakemurwa nuko uko aronze imboga yibuka ko hariya hari akandi kantu agomba gusukira kugira ngo ejo azabone uko yongera kurya. Uko hasi birayi, uko yogeje amasahani amazi atarimo isabune akibuka ko agomba gusukaho. Uko inka itanze amaganga akabona uko agenda agasukaho. Ibyo ngibyo nibyo bizabafasha gutsinda iri rushanwa batavunitse. Banyamagire Jean Paul, umukozi ushinzwe iterambere n'imibereho myiza y'abaturage mu kagari ka Kibungo murenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera, avuga ko akarima k'igikoni ari imwe muri gahunda za leta iba no mu mihigo ya buri rwego rw'imiyoborere. Aheriye aho imibare igeze ubu ngo ku bufatanye n'inzego zitandukanye zaba iza leta n'izitegamiye kuri leta ubu ngo haragaragara impinduka ugereranije no mu minsi yashize. Mu minsi iri imbere hari abana benshi bafite iyo kese imirire mibi, ariko ubu percentage tugezeho bamaze kugabanuka. Aho dufatanyije n'akarere ngirango n'abyushye na Perezida wa Repubulika, iyo gahunda nicyo kintu akunda gutsindagira kenshi. Numva hari n'iki kigo Gasore Foundation kiri mu bafatanyabikorwa, buriya hari abantu bagenda bahabwa amata hari muri kiriya kigo, ariko abo nabo tubashishikariza cyane cyane kugira uturima tw'igikoni. Aho mu baturage twari dufite mu bana bagaragaraho imirire mibi, ubu bamaze kugabanuka ugereranyije no mu minsi yashize. Ni ubuhe butumwa watanga ku baturage cyane cyane abataragerwaho iyo gahunda y'uko baba bakwikora akarima k'igikoni ndetse ugashimangira bakamenya ubwiza bwako? Buri munsi kubera ko niyo gahunda cyane cyane nko mu nteko z'abaturage dukunda gukora ubukangurambaga cyane cyane mu gahunda yo kurwanya imirire mibi, tubashishikariza
kuba bakora akarima k'igikoni nubwo batakora akari design gutya ariko nibura akaba yafata hari ukuntu gakora kagasaka nka kamera nk'umugende then none ukaba washyiramo imboga bikaba byabafasha kuba barwanya imirire mibi. Kugeza ubu ngo ingengo y'imari ikoreshwa mu buhinzi ni amafaranga agera kuri miliyari 100 buri mwaka, nyamara ikibazo cy'imirire mibi kigakomeza kwiyongera. Iyi ni nayo mpamvu hagiye gukorwa uburyo bwo kwinjiza gahunda y'imirire mu buhinzi biciye muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi. Ndabashimiye mwese mwakurikiye iki kiganiro cy'ubuhinzi kuri BTN TV. Uyu munsi twagarutse cyane ku buhinzi bw'akarima k'igikoni, gahunda ifatwa nk'igisubizo ku mirire mibi ikomeje kugaragara hirya no hino mu gihugu. Twaganiriye n'abaturage bo mu murenge wa Ntarama ahani mu karere ka Bugesera, ahatangirijwe ubukangurambaga ku guhinga akarima k'igikoni ndetse no kukitaho byanyujijwe mu marushanwa yateguwe na BTN TV ku bufatanye na Fondation Gasore Serge. Genari Jean Leponce abiyumva, shime mwese mwabanye natwe muri iki kiganiro ndetse na bagenzi banjye bamfashije kugitegura. Tuzasubire mu biganiro by'ubutaha.